Ajya asimbuza hakiri kare, agasimbuza hakiri kare. Ni ukuvuga ngo abakinnyi bose bameze neza, warabibonye. N'umukinnyi twamusabye yaramuduhaye, warabibonye ukuntu bimeze. KNC nawe ni umwana, nta mwana usya aravoma, yicare yige football. Abavuga ngo ni inkinamico bazatubona tubatsinda 4, barangiza twatsinda andi makipe ibitego 4, bakavuga ngo APR yakinnye inkinamico. Ese niyo dutsinze rero mu Mahoro, iriya nayo aba ari inkinamico, cyangwa tubatsinda tubarusha? Kuki babyita ikinamico? Ni bya bindi kunezeza umwana wundi bigoye, ni bya bindi kunezeza umwana wundi bigoye. Ese baba bagira ngo tubohe amaboko, ikipe ziza zidukubite, zidusekure, kugira ngo tugaragaze ko twakinye football? Cyangwa se nidutsinda ibitego byinshi bizabashimisha cyangwa ntabwo bizabashimisha? Twebwe rero ntabwo twaje gushimisha abantu, twaje gushimisha abafana bacu. Ntabwo twari twaremewe gushimisha abareyo. N'ibyo bavuga ngo ni inkinamico, biriya bitego dutsinda andi makipe, nk'uko uriya muvugizi wa Gasogi yabivuze, na Rayon Sport, ikipe ikomeye mu Rwanda, ariyo mwita ngo irakomeye, ifite abafana benshi, turayibitsinda, tukayibitsindira imbere y'Abanyarwanda, imbere y'igihugu cyose. Ntibakajye babona twatsinze ikipe bavuga ngo ni ikinamico. Rero nubwo dutsinze agatego kamwe hano, ikipe yacu irimo kuruhuka. Dufite match ku Gisenyi mu gikombe cy'Amahoro, kandi dukeneye finale, dukeneye finale man. Iyo ugeze hano muri 1/4, uba ukeneye kujya finale, sibyo? So 1/4 twakivuyemo, tujya 1/2. Twe dukeneye finale. Niyo mpamvu rero ngenda burereyo, niba iri kuvuga ko ari inkinamico dukina hano, ese iyo tuyitsinze nayo ni inkinamico tuba twakinye? Nayo iba yaduhaye amanota. Uriya ni umukeba mubi, uriya ni umugome kuri APR, uriya ntabwo yaduha amanota. Niba nabo tubakubita 4G, tukabakubita 3, tukabasubira ibindi 3, tukabasubira ibindi 4, nayo ni inkinamico tuba twakinye. Ese nabo baba baduha amanota? Abareba bicaye bige bamenye umupira, n'abanyamakuru babo birirwa mu bugambo bavuga ngo ni inkinamico, nabo bicare biga umupira, bamenye umupira, bamenye ko APR atari ikipe yo kuvogerwa, bamenye ko APR atari ikipe yo gukinira uko biboneye. Ndakubwiye ngo ikipe ya APR ni ikipe y'ingabo, ni ikipe y'ingabo z'igihugu, ni ikipe iharanira ibyishimo by'Abanyarwanda. Ibintu byo guhangana ntabwo ari byo byazanye APR muri kino gihugu cy'u Rwanda cyangwa muri shampiyona y'u Rwanda. APR niyo yatangije football mu Rwanda kugira Abanyarwanda bahure, bunge ubumwe, bongere basangire ku isahani imwe, bongere bashyingirane, bishimane. Genda umwana muto, ariko amateka ndayumva, sibyo? Kugira ngo twongere twishimane n'Abanyarwanda twese, dusabane bose, Abanyarwanda bajye bakundane. APR FC niyo yatangije football, bajye bamenya football ko ari ubumwe buhuza Abanyarwanda, atari ibintu byo guteranya Abanyarwanda. Murakoze cyane, mbaza ibindi. Nyiragasazi, none se tukiri ku kintu bita ikinamico, ubundi ni iyihe kipe iri muri shampiyona y'u Rwanda APR itashobora gutsinda, ku buryo abantu bashobora kuza bakabengeka ku ikinamico? Nibyo njye. Nta nimwe tutatsinda. Umva nkubwire, itangazo baneza Al Hilal. Al Hilal ndashaka kuyikubita nayo ejo bundi. Rero ejo bundi ndayikubita nayo. Al Hilal ndayisatura, ndayikubita, ndayishwanya, iyo ndanayitoba. Ahubwo Al Hilal, Al Hilal ibitego nzayitsinda sinabibara. Njye sindi umupfumu, sibyo? Njye ntawe ndi umupfumu, sindaguze umutwe, ariko Al Hilal niyo nayikubita 2 cyangwa 1 kirahagije. None se Nyiragasazi, wakira gute kubona umukinnyi wanyu mukunda Mamadou Sy akiri iminota 5 ya nyuma? Mamadou Sy, Mamadou Sy nyine izo ni impamvu z'umutoza. Nyine aguha akazimbaje man. Wowe ugenda wibaza umutoza, nyine ndi umufana man, njyewe ndi umutoza. Iriya minota 5 ya nyuma buriya aba afite impamvu aba yamusizemo. Ariko Mamadou Sy, kubera ko APR ifite abataka benshi, sibyo? Mamadou Sy impamvu baba bamusizemo iriya minota, umutoza azi impamvu, ariko nako ni akantu agomba gukosora nk'uko nawe ubivuzeho. Ariko ziriya ni impamvu z'umutoza, ntabwo wazibaza umufana, bro. Kubera ko Mamadou Sy akunda kwinjirana igitego, ese muri iyi minota abatakina nta kindi gitego yababonera mu ikipe nka APR? Twebwe ntabwo turaguze umutwe, ntabwo tumeze nk'abareba bavuga ngo bagendera kuri runaka. Twebwe umukinnyi wese muri APR aratsinda kimwe, kuko nanjye Nyagasizi ngiye mu kibuga nagitsinda man. Ntabwo yamenyereye gukina nijoro, urumva? Twahise saa 12, saa 12 wabo baba bagira ngo ni saa 3 z'ijoro, urumva? Igitego dutsinda cya Ouattara, Ouattara abaye mwataka wa mbere mu Rwanda, urumva? Agize ibitego 12. Ndibaza yuko nta mwataka uruta Ouattara no mu Rwanda. Ikindi, mpaye ubutumwa Rayon Sport, company ya goli, nabonye yagiye mu nzira yanjye, urumva? Kandi inzira yanjye ibiharuye, urumva? Ni ukuvuga ngo nimba ejo kumbera ibyatsi, ndashyiramo umuganda ukura ibyatsi mu nzira nambuke. Murakoze, nitwa Intore y'Umurashi. Urakoze cyane umusaza. Nziza ni uko bazira ubukene gusa, bazira ubukene. Ariko ikipe yitwa Amagaju, kubera ibitego bikeya nibwo twe turi kubaranya intsinzwe. Dusoza, tanga ubutumwa ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport, utange ubutumwa ku bakunzi b'ikipe ya APR. Mu Gifaransa baravuga ngo "Quatre pour ça fait toucher", bavuga ngo "Quelque chose maintenant quand même pas", sibyo? Ni ukuvuga ngo bishatse gusobanura ngo ikipe ya Rayon Sport nigira amahirwe yo gucika Gorilla cyangwa igacika Haji, ni ukuri kwima nibashake bazasezera bave mu irushanwa, kuko nibagira umwaka wo guhura na APR kuri finale, niho bazirukanira umutoza. N'Uwiteka arabizi, niho bazirukanira umutoza wambe. N'ubundi ntibari kumwemera, n'ubundi ntibari kumwemera, bari kuvuga ko ari umuswa. Ejo ngo yakuyemo Richard ashyiramo Vininyo, ngakuramo ngo Azizi Basane, ngo ashyiramo Visto, ngo Visto turareshya, niko bavuze. Ibyo ntibindeba, nawe ntibamwemera, ariko mubambwire ngo amabyimba ntabura mu bwoya. Ibyo nkubwira se, ese bakinnye bitatu. Umusaza, wowe byifashe? Bo ni ahantu byapfiriye, ni ahantu byapfiriye, urumva? Ahubwo ni ukuvuga ngo ntabwo ni consigne z'umutoza kuvuga ngo reka twebwe turezime imbaraga zo kuzakina na Etincelles. Ntabwo ari ukuvuga ngo banze gutsinda ibitego byinshi, bo bizigamye baravuga ati: "Ariko ubundi ko nta gikeri cyurira igiti, turarwana n'iki? Nta n'ishoka ihata ibirayi ntayo." Ugiye none se bete gatoya, Elimeleke ko yari imbere, ubu ngubu ugiye kureba wasanga ariyo iri imbere ijyanyweho n'iki se? Igitego kimwe. Ariko abantu batize bararushya, ni kwipima yesa. APR ubisizemo ikinyuranyo cy'amanota 10 hagati yayo na Rayon Sport. Hako uravuka avugana Nyabyondo FC, abantu banywa nk'itoroshi, abantu bagira umutoza umuterankunga ubaha miliyari, abakinnyi bakanga gukina ngo ntibahembwe. Babonye amafaranga. Ese nubwo babona amafaranga angana na metero, umva nkubwire rero, buretse igisiga ngo bakirashe mu kibuno, cyangwa kiravuga ngo ntabwo mbabajwe n'uko baharashe, ngo mbabajwe n'uko bahabonye. Abakunzi ba APR muzamanuka mu by'ukuri, abafana ba APR baracyari bake kandi ikipe yabo Abafana ba APR aho bari hose bumve ngo nta muntu uhigana intare ngo ayihigane inkoni, urumva? Abafana ba Rayon Sport bambwira ngo biyambarire byanze, urumva? N'undi mwana wambaye ipantaro yose ntabwo abaye umugabo wa nyina, inshallah. Nanone yari ikinamico. Ese ko ariko mubyita? Twebwe abanyamakuru tuzabashimisha bo mu Rwanda, cyane cyane ba bandi ba goregore. Ubwashize bari bavuze ko uwamusanze yari yaciye ahantu mu Kiyovu, ibintu n'ibiki n'ibiki n'ibiki. Yarasabirije, ariko APR izamuha naribi, izamuha. None mutsinze igitego kimwe, ntabwo mwishimye? Ntabwo twishimye. Ni ukubera iki? None se bro, ntuzi football? None se ni gute umutoza ukomeye nka Taleb yifata agakinisha ikipe, utoza n'ikipe nka APR? Ariko tujye tuvugisha n'ukuri bro, ni gute ubundi ikipe yakina gute nta winga igira? Yaba 11, yaba karindwi, hari n'umwe yabanjemo. Hari ufite imvune. Hari ufite imvune, ntabwo bicaye imbere ye bose. Yabaruhukije kubera umukino mufitanye na Beke. Beke se? Yatangiye gutinyamo. Beka harimo, ntabwo hagati harimo ibyumweru 2 se? Ibyumweru 2 se abakinnyi bazaba barimo kwivuza ibiki? Denis Omedi ntahari, Gilbert Barafinda ntahari, Kiwanuka ntahari, bose ntabwo yabicaje se? Ubuse ntabwo Al Hilal ntabwo yatsinze ibitego 8 Amagaju? Ntabwo tuyatsinze igitego kimwe, kandi nabwo ntabwo yari twishyuye ku munota wa nyuma. Ariko umutoza wa APR afite ikihe kibazo? Ubwashize watakambiye ubuyobozi ubabwira ngo bagarure Dawuda. Baramugaruye. Utakamba ugira ikintu basa. Ikintu nakambiye ubuyobozi mbabwira, afande Mubaraka muganga, turabizi uri umubyeyi wacu. Afande Nyakarundi, turabizi uri umubyeyi wacu. Afande Deo Rusanganwa, uri umubyeyi wacu, ndetse n'abandi bayobozi ba APR, mutabare mwongere mutuganirize umutoza. Yongeye arirara, atangiye gukinisha ikipe nk'aho yayivanye iwabo aho yavuye. Ikipe ni iy'Abanyarwanda, ntabwo ari iye. Natubabarire cyane. Umupira mubonye ahangaha, mubonye APR, umupira urangiye irimo kubira kuye. Ibi bintu byaba biherutse kuri Gorilla, none birongeye ku Magaju kwe. Kuganira nk'umusiporutifu. Yewe, ejo narebye imikinire ya Rayon Sport, ndeba imikinire ya Polisi, ndongeye ndebye imikinire ya APR. Kandi ni ikipe zikomeye. Ahubwo nge urakoze cyane, utangiye kwikangamo. Umutoza wa APR, umutoza wa Rayon Sport, umutoza wa Polisi, ese ubundi bavuka mu ndimwe? Ibintu bakina buriya ni ibiki? Ejo umupira wa Polisi na Rayon Sport twabonye ni ibintu byo gufungana, bafunguye baro tugatera, tukareba football ko tuba twishyuye kugira ngo twishime. Ubu ngubu imyaka cumi na umuntu adasiba kuri stade, mbona no kubwira Ruvuyanga. Iyo abanyeshuri basibye, umwarimu atonganya abaje uwo munsi. Yadutonganyije nk'abafana ba APR, ntabwo bajya baza, ariko twebwe turahahora. Ahubwo tubonere no kubwira abataza: ese APR ko mwayijugunye, mwayitereranye, ntabwo ari ikipe yanyu? Kandi ejo bundi kuri finali na Rayon Sport muzaba mwuzuye Stade Amahoro. Ese kuki muri shampiyona bwo mutayishyigikira? Ese Dendo, kuba abakunzi ba APR bataza, ubona hataba harimo icyuho cy'uko Harimo icyuho. atakijya? Murazimiza, avuge ivuga mu izina uko kuzimiza. Ya kipe itizera Imana bitagombaniye gori igasenyera Rayon Sport. Yego, aho ngaho utanze ubu. Urumva, ndimo ndavuga Rayon Sport, ndimo ndayibwira ngo amarira y'urukwavu ntabwo abuze uyirya kwirya. Kuva ejo yaratsinze kuri penaliti, itera abonye igitego mu ikipe ya Polisi, ntizibone Arsenal yo mu Rwanda. Polisi itanuzuye, itari nuzuye, ntizibone Arsenal yo mu Rwanda. Urebe ukuntu igenda, irabizi ni mu mahoro. Ndabibwiye ngo yayakirira mu Nzove, yayakira kuri Stade Pele, aho ariho hose, ariko nijya kuri Stade Amahoro. Stade Amahoro ni ikigo umubyeyi wacu yatwubakiye, umubyeyi wacu dukunda. Hariya bahita iwabo w'ibikombe bya APR. Nyihaye ubutumwa nize yizeye yuko Tangaza, byaba ari bingahe kuri finali? Igikombe cyangwa byaba ari bingahe? Finali? Byaba ari bingahe? Uretse yenda ko kubw'umwaka wayo tuzahura, ariko nta nubwo simbizi. Nibiba bikeya, ubundi ni nyaminani, ubundi ni nyaminani. Nyaminani. Ni nyaminani. Ngiye gukuba se? Ngiye nakubye, ni nyaminani. Kabiri. Ni nyaminani. Ni nyaminani, nkubye kabiri nk'intore y'umurashi. Noneho iyi ngiyi ngo yavuye mu bufundo, urumva iyi yavuye mu bufundo, nigira amahirwe Dusoza, iraba match irangira gute? Ni 3-1. 3-1. Ni bitatu bya APR. Tugiye kuza kugenda tuze gusoma. Urakoze cyane, nitwa intore y'umurashi.